Hello, nongeye kubaha ikaze ku Inkuru TV, aho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Felix, tukaba tugiye kureba imico n'imiterere ikunda kuranga abasore cyangwa se abagabo bitwa ba Felix. Felix ni muntu ki? Felix akunda iki? Felix yanga iki? Ibyo ni byo bitumye turi aha ngaha ku Inkuru TV kugira ngo tubibagezeho. Kandi nkomeza guha n'ikaze abashyashya kuri iyi channel y'Inkuru TV, mbasaba aho muherereye hose yuko mwakora subscribe mugakanda ku nzogera kugira ngo tujye duhorana umunsi ku munsi, ibiganiro byacu bibagereho biboroheye. Mwibuke gukanda kuri icyo gipfunsi mukora like ku biganiro tubagezaho. Felix rero ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Kilatini ku izina Felicis, rikaba risobanura ibyishimo cyangwa se umunyamahirwe ndetse n'uburumbuke. Rero uzasanga iri zina rya Felix naho mu rurimi rw'Ikilatini risobanura unezerewe. Reka rero turebere hamwe mu bigiye biranga umugabo cyangwa se umusore witwa Felix, ni umuntu ukundwa, ushimishwa no kuba hamwe n'abandi. Ni umuntu udashabutse, ntabwo ibintu bye abyihutisha ariko mu bwitonzi bwe abikora neza cyane. Ni umuntu ugira amarangamutima hafi kandi ugasanga akunda kugendana n'igitsina gore abiyumvamo. Hari abavuga ko usanga ariyo mpamvu atihuta mu byo akora. Felix rero ni umunyabuntu, agira ibikorwa by'ubumuntu no kwitangira abandi no gushishikariza abandi kubikora. Muri kamere ya Felix aba yifitemo gukunda umuziki, biba byiza iyo abitojwe hakiri kare kuko usanga akura abikora neza. Akunda ibyo gutembera, ibyo kuryoshya mu rukundo ndetse kwigenga, akora ibyo yumva yisanzuyemo atari itegeko. Felix rero iyo bigeze ku guhitamo icyo azakora, usanga ba Felix bahitamo umwuga w'ababyeyi cyangwa bagahitamo imirimo rusange nko kwigisha, kuba umufashamyumvire, umujyanama ndetse n'ibindi. Iyo akiri umwana aba yumva vuba ku buryo Kumwigisha bidatinda kandi abifata vuba cyane. Gusa ubumenyi bwo mu ishuri bugirwamo uruhare n'umuryango we kuko baba bagomba kubimushishikariza no gukora imikoro yahawe, kuko nubwo afata mu mutwe ariko agira n'ubunebwe. Aba agira ubunebwe iyo akiri umwana yiga, purize mutagira ngo mu buzima busanzwe agira ubunebwe. Ba Felix rero ni abantu bakunda no kurangwa kumenya aho ukuri guherereye ku buryo bworoshye. Bazi kubana n'abandi, babasha guhuza abandi, barasesengura cyane kandi muri bo ni indahemuka. Nizere yuko rero ba Felix aho muherereye hose, inshuti n'imiryango yanyu, mukomeje kugira ibihe byiza, nizera ko murushijeho kumenya no gusobanukirwa birushijeho imico n'imiterere ya ba Felix, abagabo bakora ibintu batuje kandi bakabikora neza b'indahemuka. Mwakoze rero cyane, nizera yuko aho muherereye hose mukomeje kugira ibihe byiza no kunogerwa n'ibiganiro byacu. Basaba abashyashya gukora subscribe kuri iyi channel y'Inkuru TV kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho biboroheye, bashishikariza n'ibiganiro byacu by'ubutaha.